izina ry'Imana ishobora byose nyirimo nyirimbabazi harimo ijuru n'isi. Banyarwanda, Banyarwandakazi, bavandimwe dusangiye igihugu, abakunzi n'abakurikirana Isubyo Radio TV, aho muri hose ku isi ndabaramukije, mugira amahoro y'Imana. Nifuza kugaruka gato ku mibanire ya FPR Inkotanyi n'Abanyarwanda babaga mu gihugu mbere y'uko itera. Ni ukuvuga mbere y'itariki ya mbere z'ukwa cumi umwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda. Birazwi ko kandi biranasanzwe ko igihe cyose kubana kw'abantu bisaba ko babanza kumenyana hagati yabo bakabana baziranye. Hari igihe ariko abantu bagira ubwo burenganzira bwo guhitamo abo babana nabo, ariko muri ayo mahitamo hagakorwamo n'amakosa, abantu bakabana bataziranye neza cyangwa se bataziranye na busa bakamenyana babana. Imibanire yabo akenshi hazamo za sinamenye. Hari n'igihe abantu babana ku bw'amaburakindi kuko nta yandi mahitamo bafite. Hari umunyarwanda avuga ngo uhitamo inshuti ntuhitamo umuturanyi. Ntabwo rero umuntu mu by'ukuri ategetswe gukunda undi, icyo umuntu ategetswe cyangwa se asabwa ni ukubaha undi. Abanyarwanda rero twabaga mu gihugu mbere y'uko FPR itera, twabanye kandi n'ubu tubanye nayo muri ubu buryo bwose bwavuzwe. Birashoboka rwose ko hari Abanyarwanda bahisemo kubana n'abavandara bo muri FPR, ariko batarabanje kugira ayo mahirwe yo kumenya ngo FPR ni bantu ki. Hari n'Abanyarwanda babanye cyangwa se n'ubu babana n'Inkotanyi ku bw'amaburakindi kuko nta yandi mahitamo bafite. Mu by'ukuri rero Abanyarwanda bose cyangwa se benshi babaga mu Rwanda mbere y'uko FPR Inkotanyi itera, abakiriho bose bamaze kumenya ngo FPR ni bande. Ntabwo babana nayo kuko bayikunze, kuko mu by'ukuri nta muntu muzima utekereza ufite umuntu muri we wumva ko ari yumva ko afite ubwigenge bwo kwitekerereza, bwo kumva ko afite ubwisanzure muri we ushobora kubana na FPR Inkotanyi mu mahoro. Kuko FPR yemera abantu b'abajura, ikemera abantu b'ibisambo, ikemera abantu b'abicanyi, ikemera abantu b'ibicucu batunzwe no guhakirizwa. Guhora bubutse umutwe, umuntu wigenga, umuntu muri we wumva ko ari umuntu nk'undi, ntabwo umuntu Inkotanyi zishobora kubana nawe. Kuko mu by'ukuri Inkotanyi si Abahutu, Inkotanyi si Abatwa, Inkotanyi si Abatutsi, Inkotanyi ni abandi bantu. Iyo ufashe ibintu ukabyita jenoside y'Abatutsi, Abatutsi bose bahita biyita ba victime. Ese umaze kwita jenoside ukayita y'Abatutsi, ese iringira ni victime? Ese muri aba bantu bishe Abasenyeri kuri Abatutsi ni ba victime? Ese Umututsi wavuye ku rugamba yavuye Bugande yikurekana Cinikovu n'amasasu aje kurwana ngo afate ubutegetsi, uwo muntu ba Kasitari bakamurasa nubwo nawe yaje gupfa nyuma, uwo muntu wamwita victime wa jenoside cyangwa ni inyeshyamba yishwe ifite irwana ishaka gufata ubutegetsi? Ayo rero ibyo bintu byo gufata ibintu nabyo kuba barabirekupe bakabyita muri jenoside de Tutsi, nabyo ni uburyo bwo kugira ngo n'abakriminali bose bavuye Bugande n'abavuye Burundi bose baje barimbura abantu nabo bigire ba victime. Ni ukuvuga ko ibyo bintu bajya babibwira abantu, hari abantu bahunze muri 1994 jenoside irimo kuba, baravumbuka baragenda barirukanka, ubu abo bantu bari mu mahanga. Abo bantu bashobora kubabwira ibyo bashaka, ariko nta muntu ngewe ushobora kumbwira ibintu ejo bundi twari twicayemo nzi uko bikora, nzi uko babihimba, nzi ushobora ibyo bintu mu bantu ushobora kubibeshya nanjye ndimo kuya icyo ntabwo bishoboka. Uko uyu muhungu Evode azivuga niko Inkotanyi ziri rwose, ntacyo yibeshye, ntacyo mu by'ukuri yigeze azitiranya nacyo. Gusa birashoboka ko ashobora kuba yarazigabanyirije titre, ariko ntacyo yigeze azirengerezaho. Kiriya gihugu nubwo mubona kiyobowe n'abantu njye mbonaga bitwara nk'agatsiko k'amabandi yitwaje intwaro, kugeza ubu ngubu njyewe ndahamya ko nta munyarwanda utabona ko agatsiko k'abavandara bibumbiye muri FPR aribo bigize aba victime b'ubwicanyi bwakozwe
mu ntambara bo ubwabo bateguye turabigarukaho hari abanyarwanda rero mu byukuri batita ku bibazo bafite cyangwa se badashaka kumenya inkomoko y'intambara barwana kuva ku itariki ya mbere z'ukwa cumi muri 90 hari n'ababimenya bakirebera hirya nk'aho bitabareba abandi nabo bagakeka ko hari abandi babibabereyemo hari n'abandi ndetse bahitamo kuyoboka no kugambana kandi mu by'ukuri abo bahitamo kuyoboka no kugambana baba baguzwe no ku giciro gisuzuguritse kuko bagurwa ibiryo cyo bita kugurwa imbehe niyo mpamvu njye mu by'ukuri navuze ngo ntabwo wagomera umugezi igihe cyose utazi neza isoko yawo ngo umenye aho uturuka urebe niba nta tundi tugezi twisukamo tukawongerera umuvumba ntabwo rero ari ibanga nta nubwo ari ibintu abantu bajyaho impaka birazwi nikimenya bose ko intambara yo ku itariki ya mbere z'ukwa cumi muri 90 ariyo wereka guta Museveni wateye u Rwanda abanyarwanda b'ubwoko bw'abahutu abatutsi n'abatwa uko twabanaga mu Rwanda intambara y'inkotanyi yadutunguye kimwe ariko Habyarimana Juvenal n'abantu bebo bari babizi neza ko Uganda izatera u Rwanda niba hari abanyarwanda twita abatutsi babaga mu Rwanda bari babizi abo banyarwanda byibuze bari ku kigero cya 0.0001% ni ukuvuga umututsi umwe byibuze mu 100,000 niwe ushobora kuba yarazi ko FPR izatera u Rwanda imyitwarire rero n'imigirire mu by'ukuri ya Habyarimana agatsiko ke yo kuba bararaye bafata abaturage bakabafunga ngo n'ibyitso ndetse bagakomeza kubajujubya nibyo byatanze icyuho muri sosiyete y'abanyarwanda bamwe batangira guhunga n'urubyiruko rushakisha amayira yo kuva muri ako kaga ruhungira mu nkotanyi nubwo mu by'ukuri nabyo byabaye nko guhungira amasega mu masega y'impyisi amasega mu masenga y'impyisi ariko mu by'ukuri nicyo cyabiteye ntabwo abanyarwanda bagiye mu nkotanyi kuko bazikunze kurusha imiryango yabo babaga basize oya ahubwo ni uko batari borohewe n'interahamwe za MLND ibi rwose niko kuri kandi n'ubundi abo ngabo batabashije guhunga izo nterahamwe zarabatemaguye umuntu rero utarahuye n'interahamwe cyangwa se ngo abazizi ibi kubyumva biramugora n'ubu zimwe mu nterahamwe cyangwa se abatekereza nkazo uzabumva bavuga ngo abantu bagiye mu nkotanyi nibo batumye ngo inkotanyi zitsinda bakirengagiza urwo ruhare rwabo bagize rwatumye abo bantu bajya mu nkotanyi abantu rero bagitekereza batyo mu by'ukuri nabasaba ngo niba bishoboka bazagaragaze umunyarwanda cyangwa se umunyamahanga umwe waba warafashije inkotanyi kurusha Habyarimana Juvenal ubwe njye ntawe nabona ikindi ni uko ubwicanyi bwose bwakozwe n'interahamwe n'abatekinisiye ba FPR inkotanyi bwose bugakorwa hicwa abanyarwanda bari mu gihugu abahutu abatwa n'abatutsi ni ukuvuga ngo bwakorwaga mu nyungu za FPR inkotanyi nta mugande interahamwe zicaga nta mugande abatekinisiye bicaga hicwaga abanyarwanda abahutu abatwa n'abatutsi kandi byose bikagerekwa kuri leta ya MLND ni ukuvuga muri make ngo interahamwe ntabwo zarwanye zirengera leta ya Habyarimana leta ya MLND na Habyarimana nk'uko zimwe muri izo nterahamwe zabyibeshye cyangwa se abagitekereza nkazo babyibeshye ahubwo ubwicanyi bw'interahamwe bwose nibwo bwifuzwaga na FPR inkotanyi kuko bwayihaga impamvu n'ibisobanuro abanyarwanda rero bagitekereza ngo habayeho ibyitso n'abagambanyi bajye babanza banamenye ko interahamwe ubwazo arizo bafatanyabikorwa ba mbere ba FPR inkotanyi haracyari byinshi byo kuba umuntu yavuga kuri Habyarimana Juvenal na MLND n'interahamwe zabo
ariko mu gihe cyose hatazabaho ubucokozanyi bukozwe na bamwe muri bo cyangwa se abafite aho bahurira nabo natwe ku isubyo turifuza kuba dusubitse kubagarukaho atari uko iyo tubavuzeho hari bamwe bazura umugara ngo tubavugiye abantu oya ahubwo ari uko hari ibindi byinshi byo gukoraho kandi abo ngabo basizora n'ubundi ntibakanirengagize ko uburenganzira bafite kuri Habyarimana n'itsinda rye aribwo n'ubundi natwe tubafiteho bishaka kuvuga ko Habyarimana atari umutungo wabo bwite kumuvugaho ntabwo bisaba inotorisation préalable de quelqu'un ou quelqu'une ikibujijwe gusa no kwinjira mu rugo rwe ariko hanze y'ibikingi by'irembo bye ntabwo abantu bashobora kurindagiza abandi igihe cyose ngo Habyarimana ntavugwaho Habyarimana we ubwe yarivuze niyo mpamvu agomba no kuvugwa ibyo rero bamwe bihaye ngo kuvuga ibyo yakoze ngo nukuzura kabuze nababwira ko mu by'ukuri amateka y'igihugu atari akabuze kandi kuvuga ku muntu wabaye perezida w'igihugu nta nubwo aricyo kibazo ikibazo ahubwo ni uko havugwa ibitari ukuri kuba wagira iby'umugerekera cyangwa se ukamukingira ikibaba waba ubikora wibeshye cyangwa se ubigambiriye icyo gihe uba ubaye umunyabinyoma kandi ubucurika amateka kuvuga ku mateka y'igihugu cyacu ni ku nyungu z'abanyarwanda cyane cyane abakiri bato kuko bashobora kuba batanamuzi ndavuga mu by'ukuri nk'umwana w'umunyarwanda wavukiye mu mashyamba ya Zaire Congo no mu nkambi z'impunzi hirya no hino ku isi n'abanyarwanda bavukiye mu Rwanda nyuma ya 94 na mbere yaho gato aba mu by'ukuri nta kibazo bibatera ahubwo babifitemo inyungu kuko bakeneye kumenya uko kuri ubwo rero abo birya cyangwa se babaza murabumva cyane aba bantu bana bafitemo inyungu cyane kuko inyigisho zaba bamporiki na barucagu isaba bene nsikarije izabishywa babagosora izamureshya nkwano iza safari standere izahaba umuremyi domiyani iza tito rutaremara n'abantambwa y'umuhutu abasi n'abandi nkabo izo nyigisho ni urukozasoni ni ibinyoma ntabwo ari ukuri bavuga rero ngo abavuga ngo ibyo Habyarimana n'abasikarije bakoze ngo babikoraga mu izina ry'abahutu ni ibintu biteye isoni izi ntabwo ari izo nyigisho zikwiye guhabwa abana b'igihugu ntabwo ibyo Habyarimana n'abasikarije cyangwa n'itsinda ryabo bakoze babikoze mu izina ry'abahutu no sibyo babikoze mu izina ryabo bwite yewe nta nubwo babikoze mu izina ry'abana babo cyangwa abagore babo ni mu izina ryabo bwite abahutu rero batumye Habyarimana n'agatsiko ke gukora ibyo bakoze byaba byiza abantu babagaragarije abandi ni bandi ibi bintu mu by'ukuri ni ikibazo gikomeye ku buryo kutabinyomoza bituma abana babyumva babifataho nk'ukuri bitewe n'ababivuze kuko kuba bivuzwe na mwene nsekarije abana bakumva ko ari mwene nsekarije babivuze babifata batyo kandi atari byo urubyiruko rw'u Rwanda rugomba guhabwa amateka y'ukuri ari nayo ruzashingiraho rwubaka igihugu hari rero n'ubu abibeshya ko kubivuga hari urwango kandi si byo kuko uretse no kuba mu by'ukuri batekereza cyane kumva ko umuntu yakwanga umuntu wipfiriye sinumva iyo myumvire aho iri umuntu yakwanga umuntu wipfiriye ngo amugire ati kandi ubwo mu by'ukuri abo bavuga ngo habamo urwango baba bumva ngo barwanye ishyaka ngo ry'ibitangaza rwose ese wowe wabaraniwe kurwanya ishyaka ry'umuntu ukiriho ukananirwa kurwana ishyaka ngo atamburwe igihugu kikabacika none igihugu muragitanze muragitaye murarwana n'ishyaka ry'ibitakiriho abantu batakiriho
kubavuga si igitangaza, kubavuga si bibi, ibi no kubavuga ibitari byo, ariko kurwana ishyaka ry'umuntu utakiriho umurengera kandi utamurengera utanyomoza ibimuvugwa, ahubwo uvuga ngo ntakwiye kuvugwa, ntabwo njye mbona icyo bimaze. Wumvise hari aho bamubeshyera ukavuga uti ibi bintu muvuze si byo, ahubwo ukuri ni uko icyo kiba gisobanura abantu baba bungurana ibitekerezo, ariko ukuri kose kuravugwa kugira ngo abantu bamenye aho ibintu bituruka, uko abantu babayeho, uko amateka y'ukuri yagenze. Ntabwo mu by'ukuri ibyo biba ari ishyaka, ntabwo aba ari ishyaka, ahubwo ni imyumvire ipfuye. Hari nabo njya numva mu by'ukuri babaza ngo kazi kabo uwo muntu uko tutamuzi, ubundi se mwamenya mute se ko ntigeze mpakirizwa, kazi kaba urumva ubundi muramumenya mibiki, ntabwo ari ngombwa kumumenya, mwebwe nimumwunganire cyangwa se munyomoze ibyo avuga, nicyo mu by'ukuri abanyarwanda bakeneye. Reka rero mu by'ukuri twivugire ku bindi, kuko abakiri bato bo barashaka kubyumva, bakeneye kubyumva. Kuva yereka guta Museveni yatera u Rwanda, leta ya Habyarimana yarahuzaguritse iza kugera n'aho yemera amashyaka, yewe yemera n'imishyikirano, iza kugera n'aho ishinga umutwe w'abicanyi witwa Interahamwe. Izi Interahamwe rero nizo nshaka kugarukaho. Nkereka abanyarwanda ko mu by'ukuri arizo zatobanze igihugu, nyuma yo kujujubya bamwe mu banyarwanda zibita ibyitso by'inkotanyi n'abatutsi nk'uko nabivuze, ibyo bigatera urubyiruko rwinshi guhungira mu nkotanyi. Interahamwe zatangiye no kwica abasirikare, abajandarume n'imiryango yabo. Mu by'ukuri ntabwo ugenzi ngo ninde wahaye Interahamwe ububasha n'imbaraga byo kwica, gusenyera no gusahura uwo zishatse wese nta nkomyi, mu gihugu gifite perezida w'umusirikare kikagira na leta, mu gihugu gifite leta ikora. Uwashinze Interahamwe mu gihugu kiri mu ntambara yaragamije iki? Interahamwe zifite imbaraga n'ijambo bidasanzwe. Interahamwe sinaniza abasirikare n'abajandarume mu mashyi no mu mudiho, intambara irabagora ndetse irananirana. Ubundi Interahamwe zo mu by'ukuri zari bantu ki? Buriya hari ibintu biba bitarasobanuka, ariko iyo umuntu yitonze kureba uribaza ngo Interahamwe ubundi bari bantu ki, ntabwo ushobora gupfa kubibona. Mu by'ukuri zizwi n'abazishinzwe, ni ibanga ryabo. Wasobanura ute ko Interahamwe zitigeze zibura intwaro, nyamara abasirikare bitwa ba leta barwana ku gihugu bakabura intwaro, bakananirwa kurwana kugeza ubwo bamanitse amaboko bagahunga, atari uko babaye abanyabwoba cyangwa ibigwari, ahubwo kubera ko babuze ibikoresho. Ko ibyo bintu wabisobanura ute mu gihugu gifite perezida ukiyoboye? Ni nka bya bindi umushoferi atwara imodoka ye ariko ukabona kalibiri imushiriyeho mu nzira, ikosa ryitwa pane bete. Ingabo z'igihugu gifite ubuyobozi zibura ibikoresho by'intambara gute muri iyi si ya Rurema? Ubivuze d'une façon légale ntushobora no kubibona d'une façon frauduleuse, c'est malheureux. Ibi bintu rero byo kuvuga ku myitwarire, imigirire n'imitegekere ya leonze kriminelle ubwabyo rwose binatera n'umujinya, niyo mpamvu nshaka kuba mbisubitse. Ariko abanyarwanda bo bagomba kumenya ukuri, kuko nyuma y'ibyaha bikomeye bakoze, bakoze n'amakosa menshi, kandi bikagaragara ko bafite aba bantu babashuka, nabo bagashuka abandi. Bijya gutangira byatangiye basenya Repubulika, basenya igisirikare cy'igihugu, la garde nationale. Habyarimana agihindura igisirikare cye, akigabiza umuryango we, ubundi bakiyobora nk'abayobora koperative. Abasirikare bazima bakundaga igihugu babura ijambo kubera amatiku n'ubwiyemezi bw'ako gatsiko. Umusirikare ubahaye amakuru
cyangwa se utanze igitekerezo cyangwa se wibwirije kugira icyo akora bitewe n'ibitarimo akarwanywa bakamuzanaho amatiku kuko atari umwe muri bo. Ibi kandi tuvuga ni ibyabaye tureba n'amaso yacu, ni ibintu tuzi. Ndashaka kuvuga ko amatwi n'amaso tubihabwa n'Imana. Iyo nta bumuga rero burimo, buri muntu aba afite ubushobozi bwo kureba no kumva kimwe nk'undi, yaba umusirikare cyangwa yaba umusivili. Amaso n'amatwi ni ibintu byumva kimwe, bireba kimwe ku bantu bose. Ntabwo bivuga ngo uriya yumva cyane uriya yumva. Iyo nta bumuga burimo, umuntu areba kimwe n'undi, umuntu akumva kimwe n'undi. Ikibatandukanya rero abasivile n'abasirikare ni imyenda bambara, naho ubundi ijisho rya generali ntabwo ari ryo rireba neza kurusha irya soruda, n'ugutwi kwa koroneri ntabwo ariko kumva neza kurusha ukwa kaporali. Ikibatandukanya n'iriya myenda baba bambaye n'imyanya baba bahagazemo kubera impamvu, kandi buri wese aba ashobora kuyambara no kuhahagarara. Ikibazo rero n'iyo myenda baba bambaye ikaba yambawe n'umuntu udashobotse, nk'abo bose mwabonye n'abo mubona ubu ngubu. Nigeze kubabwira ko hari itsinda ry'abasirikare barwanye n'inkotanyi ziriruka bazirukankaho, baza kwisanga bageze nko mu birometero 10 muri Uganda, kuko umupaka w'ibihugu byombi nta ruzitiro rurimo. Hanyuma namwe muzabaza ibyo Habyarimana na rya tsinda rye bakoreye abari bayoboye urwo rugamba, muzabaze bazababwira. Yewe hari n'umukapiteni ntashaka kuvuga izina wigeze gufata icyemezo ibintu byose muri Kigali arabihagarika nk'amasaha nk'atandatu, ariko birangira ka gatsiko kabwiye Habyarimana ngo namwinginge amubuze gukora ibyo yatekereje, birangira kuko kinanamubujije, nyamara yamureka agakora ibyo yatekereje. Kandi ikigaragara cyo nuko ikibazo yari akirangije, ariko ngo kuko atari umushiru, kuko atari muramu we cyangwa mubyara we, ubwo ngo ibyo yatekereje si byo ngo nasigeho. Ariko iyo bamureka agakora ibyo yari yatekereje, imbyino uyu munsi abanyarwanda barimo babyina ntabwo ariyo baba barimo babyina. Erega mu by'ukuri icyo u Rwanda rwabuze ni igisirikare, ntabwo rwigeze rubura abasirikare. Na n'ubu kandi niko bimeze, u Rwanda rufite abasirikare ariko nta gisirikare rugira. Sinzi niba abantu bumva icyo nshaka kuvuga. Twafashe lefare bitwaga ngo n'abasirikare ba Habyarimana, none n'ubu RDF ni abasirikare ba Kagame, babakoresha ibyo bashaka. Umakanya azabaze umudepite uri i Kigali niba amenya abasirikare b'u Rwanda bagiye mu mahanga, impamvu bagiye n'ikibajyanye n'umubare wagiyeyo n'impamvu bagiyeyo. Mwaba mwarigeze mwumva za Tanzania, za Kenya bavuga ngo abasirikare ba perezida naka na naka? Reka nijeshi la wananchi, nijeshi la taifa. Ariko iwacu ngo abasirikare ba Habyarimana, abasirikare ba Kagame, abasirikare ba Kaguta, ni ibibazo bikomeye. Muri za 63 na 4 kuzamura, ababirigi nibo bagerageje kudushingira igisirikare cy'igihugu bakita la garde nationale. Kayibanda nawe atanga rugari ngo gikora inshingano zacyo nk'uko bigomba, ariko birangira Habyarimana yohejwe ku Kigiriki nawe yoshya abandi, batangira bica Abatutsi ngo ni inyenzi zateye, ni ibyitso by'inyenzi. Kandi mu by'ukuri abo bicwa nabo inyenzi zibita Abahutu ngo kuko banze guhungana nazo. Biza rero kurangira noneho Habyarimana yigize perezida ku ngufu, kuva u Rwanda nyine ruburwa gisirikare kugeza uyu munsi. Ariko icyaje kuhumira ku mirari ni uko n'intambara yo muri 1990 yayitobatobye, bituma mu by'ukuri ayitsindwa iranamuhitana.
ndavuga ko ahito batobye kuko uretse ko uretse nibyo nababwiye iyo mu byukuri aza guhaguruka akavuga ati bahutu batutsi namwe batwa kuko twese twari turi muri muvoma iyo rero Habyarimana ahaguruka akavuga ati banyarwanda banyarwanda kazi ba militante ba milita ba muvoma yacu ubugande bwa Museveni bwaduteye muhaguruke turwane ku gihugu cyacu ndakurahiye twari ku Rwanda intambara twari buyirwane ahubwo Museveni akumirwa kandi abagande ntago bari buturusha imbaraga ariko ntago ariko byagenze kuko Museveni yakomeje gushuka Habyarimana akomeza kumushuka shuka muta mu mitego yose yamuteze akamugaraguramo uko ashatse cyagize ndetse aho na Habyarimana tubuzi n'ubushongore n'ubukaka n'amashagaga yagiye arakonja Museveni arakomeza aramucurika aramucurangura kugera ubwo Habyarimana rwose umureba nawe ukumva ufite agahinda ari perezida w'igihugu intambara iramucanga kandi mu by'ukuri ari wicanga atabuze abasirikare atabuze iki ariko aricanga kubera uburyo yafashe igisirikare n'uburyo atumva simbizi ubwo nibo babizi nabo bene wabo bayoboraga icyo gisirikare nibo babizi ariko ntabwo bigeze babura abasirikare ntabwo byumvikana ukuntu bavuze ngo bavuze intwaro kandi bayoboye igihugu bakabura intwaro muri voie normale no muri voie frauduleuse c'est malheureux amateka rero n'ubundi atwereka ko intambara igitangira muri 1990 u Rwanda n'Ubufaransa batanze ikirego muri ONU barega Uganda ko yateye u Rwanda mu gihe ONU itaraterana ngo ibe yasaba Museveni kuvana ingabo ze ku butaka bw'u Rwanda baba bagejeje Habyarimana mu masezerano ya Sere muri Zaire icyo gihe delegasiyo y'u Rwanda yayobowe na General Ndindiriyimana mu kusobanura ishingira ku bimenyetso no ku mategeko agenga intambara igaragaza kandi isobanura ko inatsimbarara mu kwemeza ko u Rwanda rwatewe na Uganda abandi rero bo bakemeza ko u Rwanda rwatewe n'impunzi z'abatutsi b'ibwami ibyo byatumye General Ndindiriyimana delegasiyo yarayoboye banga gusinya barataha ariko igihe bataragira i Kigali ngo banasobanure muri leta majori cyatumye badasinya kuri izo nyandiko Museveni we yari yamaze guterefona Habyarimana ngo umuntu wawe yanze gusinya kandi iyo abisinya intambara yari guhita ihagarara Habyarimana nawe yahise ategeka Kazimira Bizimungu ngo najye yabisinye Kazimira ahagurukira aha agenda kibuno mpamaguru asinya atanasomye arigarukira kawa karabaye bamubaje ati se ubundi abantu se mwasinyanye wabonye ari bantu ki ati jyewe ntabwo utuntu nabonye ni imihirimbire yishwe n'inzara gusa itunzwe n'ibitiritiri abanyarwanda babyumva umutara na Ruhengeri bashize bicwa hanyuma umuntu nka ministre agatinyuka akavuga ngo bari kwicwa n'abantu b'imihirimbire Déjà amaze gusuzugura adversaire ubu bamaze gutsindwa 50% gusuzugura adversaire ubu bamaze guperda niyo mpamvu jyewe nubwo aba bagabo bize mu by'ukuri bishyurirwa mu misoro y'abaturage hari igihe jyewe njya nibaza ku bushobozi bw'imitekerereze ya bamwe muri bo ni gute minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'igihugu utinyuka ngo yasinyanye n'imihirimbire yishwe n'inzara ukagira ngo gukora muri twiga bisaba imfundiko n'ibizigira cyangwa bisaba ibituza cyangwa se ukagira ngo bisaba ibyaziha n'ibigango gukora muri twiga gusa agatuki kamwe cyangwa ikirenge ibyo rero mu by'ukuri ibyo byose nabonye n'ibyo mbona ubu nibyo bituma nshingiraho nkabwira inkotanyi za Yoweri Kaguta Museveni ni mumenye neza ko mwatsinze Habyarimana na leta ye muranamuhitana ariko ntabwo mwatsinze abanyarwanda abandi nemera ko mwatsinze ni babandavurira ndatwese tuzi
sibyo kandi turabazi bakomoka mu moko yose mu turere twose ariko mu byukuri babanyarwanda babahutu babatutsi babatwa biyumva nk'abanyarwanda bakanaterwa ishema no kuba aribo bamwe badafite amaraso y'inzira karengane ku biganza byabo bamwe batihaye ibitari ibyabo bamwe murenganya ijoro n'amanywa mukabasenyera ntangurane mukabashimutira abantu mukabangaza mukabarasira abantu babandi bamaze kumenya abo muri bo bakamenya n'icyabazanye abo rwose bazabarwanya kandi nta kabuza bazabatsinda ndashaka kubwira Tito Rutaremara kandi abyumve ko inyigisho ze cyangwa zabo zo guteranya moko zarengeje igihe kuvuga ngo abahutu banga abatutsi ngo kandi urwo rwango rubarwigiye mu mashyiga no ku mashuri ibyo bikwiye no kumutera isoni n'abandi bose bikwiye kubatera ikimwaro njyewe ku giti cyanjye biranambabaza cyane ndetse nkanibuka igihe wowe Tito wowe n'abagenzi bawe urya mwari muri sende mu nzu yo hasi mwihisha mu mifuka y'umucanga Tito burya mwihishaga abahutu ibuka hagati y'itariki 9 na 14 Tito burya mwihishaga abahutu burya se ababarwanyeho ni ubwoko bw'abatutsi amusaza we rwose waretse guteranya abanyarwanda kubwoko atari cyo kibazo abanyarwanda dufite ikibazo cy'abicanyi n'ibisambo nkamwe mwibumbiye muri FPR inkotanyi n'abicanyi n'ibisambo nk'abo mwasimbuye Tito ntabwo ushobora gusubiza iminsi inyuma niba rero mubona mu by'ukuri iminsi ihaye kwerereza tuza ugende neza kuko ntabwo uri igitangaza nawe utegetswe kugenda Rwabugiri yaratanze aragenda Umusinga aratanga aragenda Rudahigwa aratanga aragenda Kayibanda aratanga aragenda Mbonyumutwa aratanga aragenda Habyarimana aratanga aragenda Sindikubwabo aratanga aragenda ejo bundi Kigeli Ndahindurwa aratanga aragenda harya ubwo wowe uri umusozi nawe uri umuntu ugomba kugenda genda neza rero wikwanduranye ku myaka ufite ngo abahutu banga abatutsi gute niba umwicanyi nka nsekarije tuzi arongora umututsi kazi nka nanyonga kandi ubwo yari minisitiri w'amashuri buri ntangiro y'umwaka w'amashuri nanyonga nawe akaba afite byibuze imyanya 50 yo gushyiramo uwo ashatse hari abo hepfo munsi ya Rumigo uzagenda umubaze abo yahaga iyo myanya abari bo ese ubwo aho ngaho harimo urwango Tito niba umuhutu utabikekwaho nka Uwizeye Imana Evode mumushyingira nyiramutemba nshyushyu nk'uyu ngo Tito ushingira kuki wigisha urubyiruko ngo abahutu banga abatutsi ushaka kwemeza se ko yaba nsekarije bizima Uwizeye Imana Evode n'abandi bahutu bose barongoye abatutsi kazi babarongoye batabakunda Tito nta bwoko bwanga ubundi urwango ni individuel ni personnel kuko nawe urwango ufitiye abahutu n'urwawe bwite nta bwoko bwarugutumye nta manda y'ubwoko bw'abatutsi ufite ufite manda y'itsinda ry'abicanyi b'abajura mwibumbiye hamwe muri FPR inkotanyi biteye rero ubwoba ariko biteye n'amakenga kuko mu by'ukuri amagambo twumva na mwebwe twumvanaganaga ba Kantano na ba Bemeriki n'abandi nkabo kuri za RTLM n'ahandi babwira interahamwe za Emerinde ngo abatutsi bose ni inyenzi zanga abahutu ubu niyo turimo twumva na wowe Tito Rutaremara Tom Ndahiro Bizimana Jean Damascene Kabarebe Mubaraka Kasamagera Munyakazi Sadate
ntambwe y'umuhutu wa base makuza yoranda na bagenzi babo niyo murimo muvugira kuri za YouTube za televiziyo za leta ya FPR kuri za Twitter n'ahandi murimo murayabwira itsinda ry'abicanyi banyu mwita intore uko babemera iki na bakantano babwiraga interahamwe iyi njye niyo mpamvu mbwira urubyiruko rw'abanyarwanda kwitondera inyigisho zanyu kandi ababishoboye bakaba abana bava mu maso kuko aho mugeze mumeze nk'imbogo yakomeretse amatwi ikindi ni uko mukwiye kureka gukomeza kubeshya urubyiruko rw'abatutsi ko rwarokowe n'abatutsi cyangwa ngo na FPR inkotanyi ntabwo ari byo ahubwo mujye mubabwira ko abantu babo bishwe bazize intambara mwebwe ubwanyu mwashoje kandi ko bishwe n'abicanyi banyu mwohereje mu nterahamwe kuzifasha kubica kugira ngo namwe mubone ubutegetsi kumena amagi kugira ngo murye umureti nkiri hano rero ahubwo nagira ngo ngire n'icyo nkosora kandi menyesha abanyarwanda bakumvise mu byo wavuze hari aho wavuze ngo FPR yari ifite amaserire mu gihugu hose nibyo yari ifite abatekinisiye mu maserire mu gihugu hose nibyo ariko abanyarwanda baketse ko serire wavuze ari serire nk'urwego rw'ubuyobozi rwayoborwaga na responsable oya ntabwo ari byo abanyarwanda munyumva mwumve serire tito yavuze ni groupe y'abatekinisiye ni groupe y'abantu ni itsinda ry'abantu batanu cyangwa barenga iryo tsinda ryitwaga cellule spécialisée muri cellule imwe rero hashoboraga kubamo itsinda rimwe cyangwa rirenze imwe cyangwa ntihabe na rimwe bitewe n'abanyamuryango ba FPR inkotanyi bahari hari serire cyangwa se gituri zo mu makomune yo mu maprefegitura yo hanze y'umujyi wa Kigali zitabagamo na serire spécialisée n'imwe FPR ariko muri Kigali y'umujyi ho serire spécialisée zari zuzuye hari serire z'ubuyobozi zabagamo serire spécialisée za FPR zirenze eshatu muri serire imwe ndizera ko byumvikana ni icyo ngicyo nagira ngo nsobanurire abanyarwanda intambara rero mu by'ukuri mwashoje mushaje intambara mwashoje mushaje mutayishoje ngira ngo hari nicyo kibarya ariko icyaba cyiza mwaha abanyarwanda amahoro birashoboka ariko simpamya ko mwiteguye kugira icyo muhindura gusa niba ntacyo muhinduye ngo muhindure ingendo akari imbere hako karahinda abanyarwanda bo babitondere kuko imiyaga yahushye leta ya MRND ni nayo irimo ibahuha kandi ntabwo mwashobora kwihagarika keretse ari mwebwe ubwanyu muhagaze abanyarwanda mwari bakuru FPR zitera ntacyo mutazi ntacyo mutabonye icyo nabasaba ni mutobore mu bwiza urubyiruko ukuri abakiri bato mubabwire ko nta FPR nta MRND ntibakumve bagaya abantu bagaya MRND ngo bagire ngo hari icyo bayirusha mujye mubabwira ko nta FPR nta MRND ko nta ntore nta nterahamwe abantu mwabonye interahamwe mukaba mubona n'intore mubitandukanya mute mubwire urubyiruko ko nta ntore nta nterahamwe nta Kagame nta Habyarimana bose ni inkoramaraso kandi mu by'ukuri u Rwanda rwo dukeneye abayobozi batarabicanye dukeneye igisirikare cy'igihugu ntidukeneye abasirikare b'umwicanyi turambiwe rwose kuyoborwa cyangwa se gutegeka igisirikare na kinyeshyamba wowe nagira ngo mbe wumva mvuze ngo iki reka mbashimire mwebwe mwese abakunzi n'abakurikirana isubyo radio TV kandi munyemerere dusubikira ahangaha ariko ubu butumwa mubutugereze ku bandi cyane cyane ku bakiri bato kuko nibo babukeneye ubundi abanyarwanda mwese mbifurije ibyo nanjye nifuza naho ubutaha Imana nibishaka.